Hari kera cyane telefoni zitaraza nta bundi buryo bw'itumanaho namba bubaho. Nta modoka, nta gare cyangwa ikindi kinyabiziga cyashoboraga kugeza umuntu kure mu buryo bworoshye. Uwabaga akeneye kujya gusura bene wabo batuye kure yafataga inzira kerekeza yatabateguje, akamara amasaha n'amasaha agenda, byarimba akarara mu nzira. Umusore wari umaze amasaha 8 agenda nta guhagarara, yikoreye inkangara y'amasaka, yageze ahantu hari iriba, arambika ibyo yari yikoreye hasi, ajya kunywa amazi ngo akomeze urugendo ameze neza. Yavuyeyo mbere yo kwikorera ngo agende, abanza kwicaraho gato ngo amazi abanze agere mu nda. Mu gihe yari akicaye ku kayira hakurya rya riba, ahantu harimo nk'intera metero 50, umukobwa mwiza witwaje ikibindi kinini yamunyuzeho, amusuhuza nk'ibisanzwe byo kataca ko umuntu ngo agenda atavuze, akomeza muri ako kayira kagana kwiriba. Umusore yakibutseho gato ngo yongere amwitegereze neza, abona inzoka nini iri kumugenda inyuma. Yagize ubwoba kubera ubunini bwayo, abira icyuya cyinshi, atekereza cyane yibaza icyo gukora. Yaribazaga ati muhamagare mubwire ko akurikiwe n'inzoka se, nimba imubwira aragira ubwoba ihita imuruma. Iyo nzoka nini cyane mu burebure kandi byibushye, ifite ibara ry'umukara, yakomeje kumusatira. Umusore ahaguruka iruhande rwa ya nkangara y'amasaka bwanga agenda yomboka, afata ibuye rinini yabonaga ko rishobora kuyica, akomeza kugenda yisatira ngo ayice mbere y'uko imuruma. Inzoka yagendaga yihuta ngo ibishyikire, imugeze iruhande habura nka metero 1, igabanya umuvuduko itangira gusa n'iyizinga. Umusore yarabibonaga arushaho kugira ubwoba, yabonaga ifite gahunda yo kumuruma byanga bikunda. Yateye agatambwe yihutaho gake, habura nka santimetero 20 gusa ngo inzoka ifate umukobwa, ayikubita ryabuye, kubw'amahirwe yifata ku mutwe ihita ihwera. Umukobwa yumvise ibiri nini riguye inyuma ye, arahindukira ngo arebe ibyo ari byo, abona umusore ahagaze inyuma afite ubwoba bwinshi. Arebye hasi abona inzoka nini cyane bidasanzwe n'amaraso ari kuva, ibihe rinini ku ruhande. Atabaza asakuza cyane ariko agerageza gusubira inyuma. Mu gusubira inyuma, ibihe ryari imbere riramutega, ashaka kwiramira akoresheje amaboko ngo atagera hasi, ariko biranga arahagera, ibihe rimukomeretsa ku kaguru, amaraso atangira kuva. Kubera igihunga cyinshi yarababaye cyane, ku buryo kwisunika ngo ahikure byamunaniye. Amahirwe yagize nuko ikibindi kitamenetse. Mbere yo kugera hasi yakinaze hirya, kigwa mu byatsi birebire. Yamaze kugwa hasi ntiyongera gusakuza no kwinyeganyeza. Umusore agira ngo arapfuye, atangira kwibaza mu mutima we ati uyu mukobwa se ko mutabaye, niba apfuye koko naba naramiraga iki? Mbere yo kureba niba agihumeka, yabanje kwitegereza neza ngo arebe ko inzoka yapfuye bya nyabyo, abona yapfuye. Ashaka igiti ngo ayisunika ayikure mu kayira, cyane ko umutwe wasaga n'uwajanjaguritse. Ayigikojejeho irizunguza cyane nawe atera induru. Wa mukobwa yasaga n'uwahwereye abyumvise ahita yeguka, agerageza guhaguruka ngo yongere yiruke, ariko abura imbaraga. Asubira inyuma akoresheje ikibuno, abona wa musore ari kwihondagura igiti, noneho atuzamo gake, ariko afite ubwoba. Umusore yari amaze kubona ko inzoka ipfuye burundu, noneho itakiri kunyeganyega. Ayerekera aho mu nzira ariruhutsa, yegera wa mukobwa yihuta, aramuterura amukura mu nzira. Yaramubajije ati witwa nde? Njye nitwa Dylan. Umbabarire kubwo gutumira ibuye rigukomeretsa cyane bigeze aha. Wamaze kunyuraho nongeye kukureba intambuko, nyibona inyuma yawe n'ukuntu ari nini bene aka kageni, ngira ubwoba. Ndavuga nti ninsaku zirakuruma. Mbabarira sinzi uko nabisobanura. Icyo ubona cyo nuko yashakaga kukuruma. Uwo mukobwa yariruhukije, avuga yahagira cyane kubera ubwoba ati oya nta mpamvu yo gusaba imbabazi, ahubwo uranabaye. Iyi nzoka nini cyane, iyi nduma nari guhita mpfa. Nibwo bwa mbere ntabona inzoka ingana itya, nta nzoka nini nk'iyi muri aka gace. Iyi sinzi uko yahageze. Uri intwari kuko kuyica nabyo, nako kugira umutima wo kuyica ubwabyo birahagije. Iyo njye nyibona nari guhita ngo hasi kazi kanduma nataye ubwenge, nta kindi gitekerezo nari kugira. Urabona nabwo nyibonye yapfuye none nari mpfuye. Yamubwiye izina rye, amubwira ko yitwa Gloria, akomeza kumushimira ko amutabaye. Dylan yaramubajije ati uri kwiyumva ute ko ibihe rigukomerekeje cyane? Gloria yatinze kumusubizaho gato, aramubwira ati Dylan, ndi kubabara cyane ariko mu kanya ndaba norohewe. Mfasha ukureho utu turere waziritseho, tutumiraho kudukoraho bikaba ibibazo twumanye n'amaraso. Ndabona amaraso ye yagabanutse. Noneho ndanira amazi mpasukure, unshakire imiravumba nsigeho. Bakuyeho akagozi, ako karere nyine babona ritamukomerekeje cyane bikabije. Ni uruhu rwari rwashishutse gusa, icyo akora kubera ko yari yaguye hasi ashaka kwiruka, yari yacitse intege yazengereye. Dylan yazanye utuzi ahanaguraho amaraso yamanutse hose, hanyuma amushakira utwatsi muri ibyo binani arabihonda, abimukamuriraho. Gloria yarihangana arashinyiriza. Bakiganira, abandi bakobwa n'abasore 5 baje kudaha amazi muri iryo riba, bageze hafi yaryo basubira inyuma bagwirirana. Umwe yabonye inzoka asimbukira hejuru, abandi bibaza icyabaye, barebye imbere nabo barayibona, ubwo babura bataha, bagira ngo iracyari nzima. Dylan yari yanze kuyikura mu nzira. Bateye induru basakuza bavuga ngo inzoka, bituma abandi bantu baza guhurura ngo batabare. Mu baje harimo na se wa Gloria. Uwo mugabo wari ukiri muto mu bigaragara, kuko Gloria yari wari imfura ye, yamanukanye ikibando kinini, rwarungano rwari ruje kuvomara umusobanuro ko iyo nzoka iteye. Yemaramo ubwoba, abasaba kumukurikira bakajya kuyica.
Yigiye imbere ahita abona Gloria aryamye hasi hirya y'inzira, umusore atazi ari kumuganiriza. Yamuhamagariye hino, abari bamuhuruje batungurwa no kubona hirya ya nzoka hicaye abantu. Gloria ati papa, abo bantu bari baje kuvoma twabihoreye nkana, twanga kubiyereka kuko batinya inzoka yapfuye. Se yari afite amatsiko yo kumenya ibyabaye ku mwana we. Yateye intambwe afite ubwoba, nubwo yarabwiwe ko iyo nzoka yapfuye. Ayigeze imbere asanga ari byo koko, abandi nabo bahita baza barayikikiza. Se wa Gloria n'abo bantu bandi batunguwe no kubona ukuntu iyo nzoka ari nini, bahita bigiraho Gloria na Dylan bari ngo bababwire uko byagenze. Gloria we yarakiryamye hasi, akaguru gapfutse, Dylan amwica iruhande ari kwiruhutsa. Se wa Gloria yabasabye kugira icyo bavuga. Gloria yarihangana nubwo yumvaga uburibwe bukiri bwose. Atangiye kuvuga se ahita amuca mu ijambo, amarira ari kumanuka ku maso. Yaratekereje ko umwana we yariwe n'iyo nzoka, uwo musore akaba yishe ariko yamaze kumuruma. Yatekereje ko Gloria yagiye kwicwa n'ubumara, ati ahubwo buretse dushaka abagombozi. Gloria yarasetse ati humura papa, ntabwo yandumye. Se yariruhukije ati none se byagenze bite? Gloria ati nyine papa, nagize hariya mwabonye iriya nkangara iri kuri kariya kayira. Iriya rero ni ya Dylan. Namunyuzeho ndamusohoza kuko sinari kugenda nasuhuje umuntu wicaye ku nzira. Ndikomereza nza kudaha amazi. Ngeze hano urabona ko ari nkaho nari ndigezeho, numva ikintu kiguye hasi. Nahindukiye mbona Dylan n'iyi nzoka, ubwoba buranyica ngo hasi, ibiye rirankomeretsa amaraso atangira kuva. Abari aho bakomeye mu mashyi Dylan baramuhobera, bahera ko bamubaza aho aturutse n'aho agiye. Icyo gihe amasoko nk'ay'ubu ntiyariho kuko ifaranga ritari ryakaje. Iyo umuntu yabaga akeneye nk'amasaka yatangaga ibyo afite bakamuguranira, urugero nk'ibishyimbo. Iwabo wa Dylan bari bafite amasaka menshi, nta bishyimbo na bike bafite. Ibyo bahinze byari byarariwe n'udukoko, ibindi byarishwe n'izuba ku buryo basaruye mu gapfunsi. Se na nyina bari bamwohereje kuri mwene wabo wa kure ngo abaguranire bamuhe amasaka abahe ibishyimbo. Agikomeje kubibasobanurira, se wa Gloria yamusabye kutababwira byinshi, amusaba ko bajyana mu rugo akamuzimanira akabona gukomeza urugendo. Umwe mu bakobwa bari bahuriye ahagurikije Gloria agenda amusindagiza amujyana mu rugo. Sada amazi, Dylan nawe yikorera amasaka ye barajyana. Abiwabo Gloria bishimiye Dylan mu buryo budasanzwe, bamuha urwagwa aranywa nawe arishima. Gloria yagendaga atora agatege aza kumuganiriza. Dylan amwitegereje abona afite ubwiza budasanzwe. Gloria yari umukobwa ufite amaso manini meza, yaseka ukabona amenyo yererana nk'urubura, afite umusatsi usa neza, intoki ndende, ari wa mukobwa bidasaba kubwirwa n'abandi ko ari ikibasumba. Dylan yirinze kumwereka ko yakuruwe n'uburanga bwe, akomeza kwisomera ku kagwa gahoro gahoro, ariko aganira n'ababyeyi be. Noneho bamubajije aho agiye bitonze, cyane ko atari uwo muri icyo gihugu, naho basobanurira byose nta na kimwe asize. Yarababwiye ati nk'uko nabibabwiriye hariya ku iriba, ngiye kuguranisha amasaka ngo bampe ibishyimbo. Si ibyo gusa kuko nzatamenya n'amakuru y'izo nshuti za papa. Aho ngiye ni inyuma y'imisozi 3. Yababwiye izina ryaho, anababwira izina ry'umutware w'umuryango agiye gusura. Nubwo bose bavugaga ururimi rumwe, bari batuye mu bihugu bitandukanye. Muri icyo gihe umwami yabaga ayoboye agace kamwe n'undi yayoboye akandi. Umwe ari kanini karimo n'abaturage benshi, undi ari gato wenda karimo n'abaturage bake. Wabyita ibihugu kugira ngo byumvikane neza, kuko buri gace kagiraga amatwara yako, umwami wako n'imyumvire yako, bagahozwa n'ururimi gusa. Dylan yaravuye muri ako gace wakwita igihugu cyo mu majyaruguru, kari kanini mu bigaragara karimo n'abaturage benshi. Aje muri icyo gihugu kindi cyo kwa Gloria cy'iburasirazuba kitari kinini cyane. Birumvikana yaratuye hafi y'umupaka wabyo. Ibihugu byabo byari byarahereye kera bibana mu mahoro, ku buryo nta na kimwe cyatinyukaga gutera ikindi. Rimwe na rimwe iyo ubwami bwashakaga kongera ubutaka, bwateraga ubundi bwami bwabonesha bukabwigarurira bukagura imbibi. Abaturage bo mu bihugu bibanye neza rero barasuranaga bagahahirana. Dylan amaze kubabwira aho yerekeje n'igihe yaviriye mu rugo, baramubwiye bati ntabwo wahita ugenda kuko burije. Ihangane urare hano, mu gitondo turaguzindura kare cyane ugende ujye gusura bene wanyu. Yararyamye, bukeye mu gitondo baramuzindura, baramuherekeza bamusaba kuzahanyura atashye akabasezera. Gusa baramubwiye bati natwe twejeje ibishyimbo bihagije, nibaguha bike uzaze tuguhe ibindi. Dylan yikoreye amasaka ye akomeza urugendo. Yatereye umusozi wa mbere agera mu gishanga, aterera uwa kabiri agera mu kindi gishanga, aterera uwa gatatu ari nawe wari utuye aho bene wabo. Yageze aho bari batuye yananiwe cyane, ahageze asanga barimutse. Yumvise acitse intege arababara cyane, atangira kubaza umuhisi n'umugenzi aho bari batuye aho hantu bimukiye. Bamweretse ku musozi yavuyeho, bamubwira ko ariho bimukiye mu mezi 6 yarashize. Yumvise bimushimishije kuko yaragiye gusubira inyuma ho gato mu nzira yaje aturutsemo. Naho byari bihuriye no kuba yari gukomeza akagenda imbere, wenda barimukiye ku musozi w'imbere. Yongeye kwikorera umutwaro we asubira inyuma, agenda baririza izina ry'umutware w'uwo muryango, ku bw'amahirwe agerayo. Mu kugerayo bamwakiriye bazi ko aje kuba yagera. Hari hashize umunsi umwe umwana wabo ashyinguwe.
Dylan yirinze kubabwira ko yarazanye amasaka ngo bamuhe ibishyimbo, ababeshya ko yaraje kubasura bisanzwe akeneye no kumenya amakuru yabo. Nabo nta masaka bagiraga, barahingaga karumba. Bishimiye ko yabazaniye, bamubwira ko bataherukaga akagage. Uwo mwanya bamusabye ko abafasha kuyinika, bayinika baganira. Dylan yababajije icyishe umwana wabo, uwo mugabo aramubwira ati abantu barayibonaga bakiruka kubw'amahirwe bakayicika. Twayiteze imitego myinshi ntiyafatwa. Umwana wanjye agiye kuvoma rero, we n'abandi bana biryamira mu twatsi turi imbere y'iriba tuvomaho, kumbe ubwo bari bayiryamye iruhande. Mu kanya gato yaramurumye imwinjiza amenyo munsi y'ikirenge, asakurije hejuru abandi bana barayibona, batabaza abaturage baje gutabarira murekura irabacika. Twazanye umugombozi umwana yamaze gupfa. Wagira ngo ni indogano kuko nta nzoka nini nkayo ziba muri aka gace. Dylan yaramubajije ati wigeze uyibona wowe? Koko sigira amenyo? Umugabo ati narayibonye inshuro nk'eshatu, nagerageje kuyicerananira. Dylan ati si inzoka ifite nka metero n'igice ibyibushye cyane kandi y'umukara? Yaramubwiye ati wabimenye ute? Nuko imeze niyo. Yamubwiye ukuntu yatabaye Gloria. Umugabo abyumvise aburuza abaturanyi be bose, baza muri urwo rugo barara bamuririmbira bamubwira ko yatabaye umusozi wose. Mu gitondo yagombaga kuzinduka asubirayo. Yari yasezeranyije iwabo wa Gloria ko araba nyiratashye akabasezera. Ibyo kuba iwabo nta bishyimbo biriyo yanze kubibwira kwa bene wabo bari bipfushirije umwana, ahubwo abasezeranya ko azabwira iwabo bakaza kubasura vuba na bwangu. Baramuherekeje asubira iwabo. Yarenze uwo musozi agera kwa Gloria batuyeho. Yagezeyo bamwakiranira urugwiro nanone, nawe adatindiganyije ababwira inkuru y'ibyabaye kuri bene wabo, anabasaba kumuha ibishyimbo kuko yagize isoni zo kubabwira ko yaraje kuguranisha kandi bapfushije. Bumvise ko umwana wa bene wabo yishwe na ya nzoka, barushaho kwishimira ko yatabaye umukobwa wabo. Bamujyanye ku mitiba yari ihunitsemo ibishyimbo, baramubwira bati utware ibyo ushoboye, nushobora kubyikorera byose ubijyane. Mu mirima haracyarimo ibindi. Hano dufite inkangara, nubona iyawe ari nto ukoresha iyacu. Dylan yari umusore ufite imbaraga, yaramenyereye guhiga mu mashyamba akikorera intumbi z'inyamaswa ari wenyine. Mu gace k'iwabo ntawamurushaga igihagararo n'imbaraga, bose baramutinyaga. Umwami nawe yaramuzi akumva yamugira umwe mu ngabo zimurinda, gusa yari yarabyanze. Yumvaga kuba ingabo byamubuza kwihigira uko abishaka. Kumubwira ngo atware ibishyimbo ashaka n'ukuntu iwabo bari babikennye, kwari ugushaka kumwicisha umutwaro. Si ugupakira, yarapakiye nawe ubwo arebye ingano y'ibyo apakiye arumirwa. Iwabo wa Gloria nta kibazo bari bafite ku kuba apakiye byinshi byakwikorerwa n'abasore batatu, ahubwo bari bahangayikishijwe n'ukuntu arabigezayo. Baramukoreye bigoranye cyane, ashyira nzira arataha. Yageze iwabo yenda kubura umwuka, agiye kwinjira mu nzu ngo abe ariho abishyira, aratsikira agwa hasi, kubw'amahirwe nabyo bigwa hirya. Byasandaye mu mbuga, iwabo n'akanyamuneza kenshi babiyorera mu nzu bubiriraho. Baramushimiye cyane, banamufitiye impungenge kubera umunaniro yari afite, amaze kuruhuka babona kuganira. Yababwiye ibintu byose yahuye nabyo, ati wa mwana uri umunyamugisha. Ni byiza kuba ubonye izindi nshuti mu gihugu cy'abaturanyi kandi za hafi kurusha izacu. Mu gahinda kenshi bamusabye kwihangana, nyuma y'ukwezi bakazasubira gusura abo bene wabo bapfushije umwana, bakajya no gusura izo nshuti nshya yari yungutse. Muri uko kwezi Dylan yatekerezaga cyane kuri Gloria. Nta kindi kiganiro agiraga iyo yabaga ari kumwe n'inshuti ze n'abandi basore bari ku iriba cyangwa bajyanye guhiga. Iwabo mu rugo naho yajyaga acikwa akamutakagiza, se yabyumva akinumira, ariko yabaga abyumva ko umwana we yakunze. Ukwezi kwararangiye bajya gusura wa muryango bawushyiriye amasaka. Dylan yikoreye inkangara nini ayuzuzamo amasaka nk'uko yari yikoreye y'ibishyimbo, se nawe yikorera indi bajya gusura izo nshuti zabo. Amasaka Dylan yari yikoreye bari kuyasiga kwa Gloria, agakomezanya na se bakajya gusura bene wabo. Babanje guca kwa Gloria, se wa Dylan n'uwa Gloria bahita baba inshuti bakiramukanya. Baraganiriye karahava, basangira urwagwa, baranacumbika muri iryo joro. Dylan yagize umwanya uhagije wo kuganira na Gloria, kwifata biramunanira amubwira ko yamukunze. Gloria nawe yaramukundaga kandi ntibyari byemeye ko umukobwa afata iyambere ngo abwire umuhungu ko amukunda. Yari kwemera agaturi ku mutima ariko ntarisohore. Kubibwirwa na Dylan byamuruhuye umutwaro yari yikoreye, aramuhobera amubwira ko amukunze bwa mbere kimutabara atamuzi. Dylan yaramubwiye ati ni amahire kuko ababyeyi bacu babaye inshuti. Ngiye kubwira papa azaze kukunsabira. Nizere ko nta musore watuye inzoga hano. Muri iyo myaka umubyeyi yahitiragamo umuhungu wo bazabana, umukobwa akazabana nawe atamuzi, akamubona ari uko bari mu nzu yabo. Dylan yamuhaye agakoma yari yambaye, Gloria nawe amuha ko yari yambaye, mbese baragurana basa n'abahanye indahiro. Mu gitondo berekeje kwa bene wabo bajya kubahumuriza kubwo kuba barapfushije umwana wabo, igihe kigeze basubira iwabo. Mu gusubira inyuma nabwo bagiye gusezera kwa Gloria. Se wa Dylan aganira na se wa Gloria ku by'umwana we yari yamubwiye. Se wa Gloria yarishimye ati umukobwa ndamuguhaye, nushaka mwamutwara nonaha kuko narabizeye. Ikindi umuhungu wawe yaramutabaye, niwe umukwiriye.
ariko ntimwamujyana gutyo gusa, imihango yose zabanza ikorwa. Dylan yatashye yishimye, Gloria nawe asigara yishimye. Ababyeyi babo bari babashyigikiye cyane, bashaka ko babana bakagura imiryango, bakajya bahana ibyo bamwe badafite nk'uko bari bahanye amasaka n'ibishyimbo. Umwami wo muri icyo gihugu cyo kwa Gloria cy'iburasirazuba yaramaze igihe aganira n'abajyanama be, barafashe umwanzuro w'uko bagiye gukemura ikibazo cy'ibura ry'amasaka. Abaturage bari bababaye kubera guhinga amasaka karumba, barambiwe guhora baguranisha mu bihugu by'abaturanyi. Umwami waho yanzuye ko batera igihugu baturanye cyeza amasaka menshi, ubwo butaka bakabwomeka ku bwabo, abaturage baho bakabagira abacakara. Igihugu bari gutera nta kindi, nicyo kwa Dylan cyo mu majyaruguru. Imyiteguro barayitangiye, ingabo ziritoza. Gloria yamenye amakuru ubwo buramutaha. Umukunzi we Dylan yari uwo muri icyo gihugu ikiwabo kigiye gushoraho intambara. Amakuru y'uko igihugu cy'iwabo gishaka gutera icyo kwa Dylan yaramenyekanye, agera no mu gihugu cyo mu majyepfo. Byari ibihugu bitatu bihana imbibi, byose byari bibanye mu mahoro. Dylan yaratuye mu gihugu cy'amajyaruguru, Gloria yatuye mu gihugu cy'iburasirazuba, byose bihana imbibi n'icyo gihugu cyo mu majyepfo. Icy'iburasirazuba rero cyashaka gutera icy'amajyaruguru ngo kikigarurire, ubutaka bwacyo kibwiyomekeho. Icy'amajyaruguru cyarabimenye, umwami hajya kugisha inama umwami wo mu majyepfo. Umwami wo mu majyepfo yaramubwiye ati, aho kugira ngo ngutize imbaraga ngo dufatanye kurwanya iburasirazuba, reka mbatera ari njye mbatera imbere yo kugutera. Mu gihe nzaba mbagabyeho ibitero bazirwanirira bibagirwe kugutera. Umwami w'amajyaruguru yarabyemeye, uwo mu majyepfo ajya gutera uw'iburasirazuba. Intambara yaratangiye, amajyepfo aratsinda, atwara iminyago itagira uko ingana. Umuryango wa Gloria nawo wari mu batwaweho iminyago. Amajyaruguru bose bishimiye ayo makuru meza, kuko wari ugiye kubatera ari wari utewe akaneshwa. Dylan we nta byishimo namba yagize, yatekereje kuri Gloria yumva ko atakimubonye. Urukundo rwari rwaramubayemo rwinshi, habura iminsi mike gusa ngo bature inzoga za mbere. Ababyeyi bose bari baremeranyije guhana abageni, gusa byari bipfuye. Dylan ntiyari kubwira abantu ko ababaye ngo bamwumve, kandi umwanzi wabo yatsinzwe. Kujya kurwanya igihugu cyabatabaye kikabakiza umwanzi ubwabyo cyari icyaha gikomeye. Yigiriye inama yo kujya kureba uwo mwami wo mu majyepfo w'Inabwiza, akamugezaho igitekerezo cye. Yafashe imyambi ye ayiheka mu mugongo, afata umuheto n'amacumu yerekezayo. Yagezeyo abarinzi b'umwami bahita bamufata, bamubajije ikimugenza arabasobanurira, bamubajije impamvu yitwaje imyambi nk'uje mu rugamba kandi ibihugu byombi bibanye mu mahoro. Ababwira ko ari umuhigi kandi ko yanyuze mu mashyamba ateye ubwoba. Bamubajije uwamwohereje, ababwira ko ari ntawe, ko ashaka kwivuganira n'umwami ku giti cye. Bamusabye gutegereza, bamuha iminsi 6. Muri icyo gihugu hari kuba imyiteguro ku bakobwa. Bose bari kwitegura bakiyitaho, bakazajya mu birori by'umwami, uwo mwana washimye akamugira umugore. Dylan rero yagombaga gutegereza bikarangira, akabona kuvugana n'umwami. Baramubwiye batuzagira amahirwe yo kwifatanya natwe mu birori, umwana w'umwami namara kubona uwo bazabana. Dylan bamuhayeho kuba bamwitaho cyane bishoboka. Yumvise abantu baganira bavuga ko no mu bakobwa bafashweho iminyago bashobora kwiyitaho muri iyo minsi yari isigaye, umwana w'umwami yagira uwo ashima akamugira umugore. Muri abo bakobwa Gloria nawe yararimo. Yanze kwiyitaho kuko yumvaga ko niba barekura bakabasubiza mu gihugu cyabo, nubwo cyari kuba kiyobowe n'uwo mwami wo mu majyepfo, dore ko igihugu cyatsindaga ikindi umwami wagitsinze yayoboraga hose. Umwe mu bari bashinzwe abantu bakuye muri ubwo bwami bw'iburasirazuba amusaba kwiyitaho ku ngufu. Yaramurebye aramubwira ati, nta wundi mukobwa mwiza nkawe, umwana w'umwami azahitamo wowe, yiteho kuko bose barusha ubwiza abo muri iki gihugu bose. Gloria yabuze ukagira, yiyitaho kugira ngo atabyanga umuryango wo kwicwa. Abakuwe mu gihugu cyabo bakazanwa muri icyo barafashweho iminyago, bari gusubira mu byabo nyuma y'ibyo birori. Bari kuba bari mu bwami bw'amajyepfo kuko yari yarashyizeho abatware be. Muri uko gutwara abantu siko batwaraga igihugu cyose, gusa batwaraga benshi, bamwe bakabareka bagasubirayo, abandi bakabagira abacakara, abaja n'abagaragu. Gloria na se bagize agahinda, batangira kwambaza imana zabo bazisaba ko umwana w'umwami atahitamo Gloria kuko bifuzaga kumushyingira Dylan. Aho Dylan yari, ayo makuru nawe yarayamenye. Habura umunsi umwe ngo abakobwa bose bahurire hamwe, Dylan yahawe amahirwe yo kuvugana n'umwami, amugeze amusobanurira ikimugenza. Yaramubwiye ati, nyagasani, warakoze kudutabara ukadutsindira umwanzi. Ubu tugiye kubana mu mahoro kurushaho kuko n'igihugu cy'iburasirazuba cyabaye icyawe, kandi natwe turabagarugu bawe kuko wadutabaye. Icyo nisabira nuko mwamfasha umuryango w'umukobwa nendaga gusabamo umugeni, mwazanye inaha mukawurekura ugasubira mu byawo tugakomeza gahunda zacu. Umwami yaramusetse ati, urarota ku manywa? Abo twazanye tuzabanza kubatoranyamo abasore b'ingufu n'abakobwa bafite imbaraga, tubagira abaje n'abagaragu, abandi tubareke basubire mu byabo. Gusa nawe urabizi ko nabwo bazaba bari mu bwami bwanjye naguye. Taha, uwo muryango sinawurekura.
Dylan yaringinze, umwami aramubwira ati ahubwo nawe nturasubirayo kuko ndakugira umwe mu ngabo zanjye. Dylan ati nta muntu w'ingabo atabishaka, cyane ko nanze no kuba ingabo y'igihugu cyanjye. Umwami yaramubwira ati sinshaka kwitiranya n'igihugu cyanyu kuko twabaye inshuti kuva kera, wasanga ari umwami wanyu wagutumyeho ngo mungerageze. Kubw'ibyo icyo kizamini ngiye kugitsinda. Tegereza ejo ibirori nibirangira uzafata umuryango mugende usubire mu byawo wisabire umugeni wawe, hato utazataha ukajya kuvuga ibyangiza umubano wacu. Dylan yarishimye araratekereza kuri Gloria nuko nagiye noneho gushyingiranwa nawe bidatinze. Ku munsi w'ibirori Gloria nawe yari mu bakobwa bari gutoranya umuza w'umugore w'umwana w'umwami. Abantu bari bicaye ahantu hameze nko muri stade, abakobwa bari mu kibuga. Dylan yarahagaze hakurya, umwami n'umwana we bicaye ku ruhande ruteganye n'urwo yarahagazemo. Yitegerezaga muri abo bakobwa ngo arebe ko abonamo Gloria kuko yari afite amakuru ko no mu bakobwa bafashweho iminyago nabo barazi. Akibarebamo yabonyemo Gloria, bahuje amaso. Gloria ahita ava mu bandi aza yiruka aramuhobera, abandi bose barahindukira baberekezaho amaso. Dylan yaramuhobeye yanga kumurekura. Umwana w'umwami aza kureba Gloria wahoberanaga agatuma abantu bose barangara, amubonye agwa mu kantu. Nubwo atari yakamubonye yahise arangurura mu ijwi ryo hejuru ati umukobwa nararaga ndota ndamubonye. Dylan yarumiwe akomeza guhobera Gloria, ingabo z'umwami zimukubita ishyi mu mugongo no ku mutwe zimusaba kurekura umukobwa umwana w'umwami ahisemo. Dylan yanze kumurekura, bakomeza kumukurura, umwe akuramo inkota ngo ayimukubite. Dylan ahita amurekura. Ibyakurikiyeho byose yanze kongera kubireba, ataha yiruka asubira mu gihugu cy'iwabo. Mu nzira yamenye amakuru ko umukobwa igikomangoma kizahitamo batazahita babana, kazabanza kumara ukwezi ari kwiyitaho, ari guhabwa impanuro, akazabana n'umwana w'umwami azi uko zubakwa. Dylan yishimyemo ajya gupanga uko azacikana uwo mukobwa. Gloria yari agiye kujya yitabwaho bikomeye arinzwe n'ingabo nyinshi, ukwezi kwashira ubukwe bugataha. Se na nyina barababaye, gusa bamubwira ko nabyo ari umugisha kubana n'umwana uzaba umwami se natanga. Dylan yakoranyije abasore bo mu giturage cy'iwabo ababwira agahinda kose afite ko kuba umukobwa yakunze agiye kuba umwana w'umwami wo mu gihugu cy'amajyepfo. Yarababwiye ati nimuze twitegure tumare icyumweru twitoza, muzamfashe njye kumwiba muzane natubane, namwe nimunkenera nzabafasha. Se wa Dylan nawe yemeye kumufasha, barumuna be nabo barabyemera, abasore mu giturage nabo barabyemera. Dylan yabarushaga ibigango no kurwana, baremera batoza uko bazacikana uwo mukobwa. Ku rundi ruhande abami b'ibihugu byombi bari bararushijeho kuba inshuti, ubwami ari nk'aho ari bumwe. Dylan yabonye bimeze bityo abwira abantu be ko bazagenda mu ibanga bakajyayo nijoro bagatwara umukobwa, ibwami ntibapfe kubimenya. Igihe cyo kwitoza cyararangiye, bajya mu gihugu cy'amajyepfo, bagenda babarizaho umukobwa atoranyijwe ngo azabe umukazana w'umwamare. Yari yarajyanywe ku kiyaga cyiza ku nkengero, ari harindiwe n'ingabo. Yitabwagaho bishoboka, ahabwa impanuro, asa n'uri mu mashuri akomeye. Umwana w'umwami yahazaga rimwe mu minsi ibiri bakaba baganira ngo bamenyerane. Gloria yaboraga haca ngo acike yisangire Dylan kuko atiyumvagamo na gake umwana w'umwami, nubwo bwose ari kuzaba umwami mu cyimbo cya se. Dylan n'abantu be bageze mu nkengero z'aho Gloria yari ari mu ijoro, nuko bapanga umugambi w'ukuntu barabinjirana bagatwara umukobwa. Dylan yarababwiye ati dutegereze, nitugera mu gicuku nibwo turagenda bucece tukica ingabo zimurinze. Nitumara kuzica ndibwira Gloria mwereka aka gakomo yampaye, namenya ko yarengeje kumutwara aremera kunkurikira. Baryamyeho bategereza ko ijoro rigeramo hagati. Nubwo nta saha bari bafite, bari bazi gupima ikirere haba nijoro cyangwa ku manywa bakamenya aho amasaha ageze. Mu ijoro hagati umwe yabanje kugenda ngo arebe niba basinziriye. Urumuri rw'ukwezi rwari ruke, ukwezi kwakingirijwe n'ibicu. Yasanze babiri bicaye bari kuganira, abandi baryamye. Adatindiganyije yahise abanyuzamo umwambaro abahinguranya bombi, asubira inyuma abwira abandi ko ingabo zimurinze ziryamye. Dylan yari yinjira mu nzu Gloria yari arayemo. Kubw'amahirwe icyumba cya mbere yinjiyemo asanga ari hari. Yaramwongoreye aramubwira ati ndi Dylan Gloria, niba warigeze unkunda nkurikira tugende, niba yifuza kubana n'umwana w'umwami nta kundi ndakureka ngende, kuko nubwo nagukura hano nta kibi nko kubana ubuziraherezo n'umuntu utagukunda ngo nuko wowe umukunda. Gloria yari mu bitotsi, akoze mu maso ya Dylan yumva ari we, akoze ku maboko yumva kagakoma. Yaramukurikiye barasohoka, bageze hanze izindi ngabo zose zari zimurinze zirakanguka. Hari mu mwijima zitari kubasha kubona neza, zihita zicana amatara zari zifite. Zari zitegetswe kurara ziyacanye, ariko uwo munsi zirazimya kugira ngo zisinzirire neza. Ni amatara ya kera amwe yakoreshaga peteroli. Ingabo zari zirinze Gloria zacanye amatara, abari kumwe na Dylan barazibona bazimishamo imyambi bakazirasa zitabareba. Bari bari mu mwijima, zo ziri mu mucyo zigaragara cyane kuko zari zifite amatara. Bose zarabarashe zirabamara. Dylan na Gloria bahise biruka, abantu babo ubwo ni ukuvuga ingabo zabo barabakurikira. Bageze mu gihugu cyabo bwenda gucya, Dylan asaba Gloria kujya mu nzu y'iwabo akaryama, bo bakitegura guhangana n'icyashoboraga kubatera cyose.
Mu majyepfo umwe mu bagore bararanaga na Gloria mu nzu yabyutse ajya kumureba aramubura. Yagize ngo agiye kwiherera, agira ubwoba avuga ati byagenze bite se ko yagiye wenyine kandi umwe muri twe yagombaga kumuherekeza. Yahise asohoka, akigera ku muryango akubitana n'umurambo w'ingabo yabarindaga, umwambi wahenengeye mu bituza. Yasubiye inyuma asakuza, abandi bagore babiri barabyuka baterana imbaraga barasohoka basanga ingabo zose zishwe, Gloria bamutwaye. Bagiye ibwami bihuta ngo babamenyeshe ibyabaye. Bageze mu nzira bahura n'ingabo z'umwami ziherekeje igikomangoma cyari kije kwirebera umukobwa cyakunze. Abo bagore basobanuriye igikomangoma ko ibintu byose bimeze, ingabo zihita zifumyamo zijya kureba, zisanga nta ngabo n'imwe mu zari ziharinze yarokotse. Umwana w'umwami nawe yarahageze asanga ari uko bimeze. Yatatamuye imyenda yari yambaye ararira cyane, atanga itegeko ry'uko bakwira imishwaro bagashakira hirya no hino ngo barebe ko babona Gloria. Baramushakishije baramubura, bahurira n'umwana w'umwami ibwami bamubwira ko bamubuze. Umwami yibutse ikiganiro yagiranye na Dirani, aramubwira ati mwana wanjye, hari umusore wo mu gihugu cy'amajyaruguru waje hano ahamara iminsi 5 ategereje kuvugana nanjye. Twaravuganye ambwira ko ashaka umukobwa yakunze. Uwo mukobwa ni wa wundi bahoberanye, warangiza ukamuhitamo akimuhobeye, wasanga ari wo mutwaye. Igihugu cy'amajyaruguru kigushira ishyano, kuko nidusanga hari n'agasatsi kavuye ku mutwe we, nta mugabo muri icyo gihugu tuzasigara muzima. Umwami yabwiye umutware w'ingabo ati nimutegura urugamba tujye kubatera tuzana umukazana wanjye. Umutware w'ingabo yamugiriye inama ati cyiza nuko wareka gushoza intambara, uwabikoze si umwami cyangwa ingabo ze, n'izo nsoresore zitari n'ingabo z'igihugu. Icyo twakora ni ukohereza intumwa ibwami zikabamenyesha ikibazo cyabayeho, zikaba arizo zitegeka umusore gusubiza umukobwa w'abandi, ndetse uwo Dirani akamanikwa ku karubanda abaturage bareba, kuko yasuzuguye ubwami bw'ibihugu bibiri. Umwami yarabyemeye, umuhungu wabikomera amashyi. Bohereza umwe mu majyaruguru ngo zibabwire ko umukobwa Gloria agomba gusubizwa mu maboko yabo. Uwo musore n'abantu bamucikanye bakabamanika ku mugaragaro izuba riva. Amakuru acicikanye ahantu hose agera no kuri Dirani. Dirani yarabyumvise abibwira Gloria, se amubwira ko bagomba kwitegura bakarwanya ingabo zizaza gutwara uwo mukobwa. Dirani na se bakoranyije b'abasore bamufashije kumucikana, bongeraho n'abandi bo muri ako gace. Bariteguye, bategura imyambi n'amacumu n'imiheto, bitegura kurwanya uwaza kubagirira nabi wese. Ingabo nyinshi zoherejwe n'umwami waho mu majyaruguru washakaga amahoro hagati ye n'umwami w'amajyepfo zaraje zisaba guhabwa umukobwa. Dirani ati sinamubaha. Ingabo ziti witera akaduruvayo muri ibi bihugu byombi, turatabarana twabaye umwe, wiza n'amahoro make. Tanga umukobwa tumusubize umwana w'umwami wo mu majyepfo, wowe n'abantu bawe mwishyire ku ruhande tubamanike abantu bose bareba, kuko ari iby'umwami w'amajyepfo, inshuti yacu y'akadosohoka ashaka. Dirani yatanze ikimenyetso cyo gutangira intambara, ingabo ze zirwana n'izivuye ibwami. Wavuga ko yari intambara y'abanyagihugu. Dirani yarazinesheje, izisigaye zisubira ibwami zihuta, gusa abantu benshi mube nabo barishwe, asigarana agahinda gakomeye. Umwami yararakaye yohereza izindi ngabo. Dirani yamenye ko ziraza, abwirize ngo nimuze tuve inaha, zize zitubure, tuzigwe gitumo, tuze tuziturutse inyuma. Bagiye kwihisha, iz'ubwami zizi wabo zitwaje intwaro, iza Dirani zizituruka inyuma zizinesha mu kanya nk'ako guhumbya. Zasigaje ingabo imwe yo kujya kubwira umwami uko bimeze. Umwami ubwe yarahagurutse ajya kwirebera Dirani yitwaje ingabo ze hafi ya zose. Zose zaramanutse zikikiza ingabo za Dirani. Umwami yafashe ijambo ati wishe ingabo zanjye nyinshi, njye nshaka amahoro sinshaka intambara, nifuza kuba umwe mu ngabo zanjye ntukomeze kundwanya. Tanga umukobwa asubizwe mu majyepfo, njye sinda kwica, ndakugira umutware w'inaha uhabane n'ingabo zawe. Dirani yasubije umwami we ati ibyo ntibishoboka, aho kumwoherezayo uwo mwana w'umwami mu majyepfo yapfa na se agapfa amahoro agahinda. Umwami yumvise arakaye ategeka ingabo ze gufata Dirani zikamuca umutwe. Dirani yabonye zije asaba imbabazi, umwami yanga kumubabarira. Ingabo zaje zimusatira ziramukikiza, iza Dirani zibibonye zibaforamo imyambi, uwo mwanya zirabica zirabamara. Izari zisigaye zashatse gutabara, umwami arazibuza, aravuga tushaka iki Dirani, wowe n'abantu bawe mushaka iki? Dirani ati nyagasani, niba mwibwira ko kunyica byoroshye, reka ngirane n'ingabo zawe isezerano. Tugiye kurwana, ninkwica wowe mwami, ingabo zawe ziyoboke izanjye, mba umwami w'iki gihugu. Niba mwifuza kundwanya ngo mbaho uyu mukobwa, nimundwanye ntakwica, cyangwa muhitemo mumundekere mu mahoro musubire aho muvuye, uw'amajyepfo nzamurwanya naza kudutera kandi nzamutsinda. Umwami yararakaye ati Dirani, ubwami ndabuguhaye nunyica ubutware. Intambara yihuse yahise itangira, abasore ba Dirani bakorwamo hapfamo bamwe na bamwe. Dirani akomeza kurwana, we na se bahagarara hamwe, bica ingabo nyinshi z'umwami. Umwami abibonye asubira inyuma ashaka guhunga. Dirani afata icumu araryohereza rimuhinguranya umutima, uwo mwanya agwa hasi. Ingabo zari zisigaye zamuritse amaboko, uwo mwanya Dirani aba umwami w'amajyaruguru.
yafashe umugore we ajyana n'ingabo ze ajya ibwami atangira kuyobora. Yahise akora imihango yihutirwa ashyingiranwa na Gloria baba umugore n'umugabo. Dylan yabaye umwami, Gloria aba umwamikazi. Iyo nkuru y'uko Dylan yabaye umwami, Gloria akaba umwamikazi yageze mu majyepfo, umwami we arushaho kurakara. Yahise ategura intambara yihuse ngo umuhungu we asubirane umugore we. Dylan yarabimenye atangiza imyitozo ikomeye. Yafashe ingabo ze azohereza ku mupaka kugira ngo zigende zishingaho ibirindiro, izindi asigara zitoza. Nubwo yari umwami yumvaga akwiriye gutoza ingabo ze ku giti cye kugira ngo yizere ko zishoboye kurinda igihugu. Ntibyatinze ingabo za mbere zaraje zije kurwanya izo mu majyaruguru zineshwa zitarambuka umupaka. Dylan yifuzaga kurinda ubwami bwe atagamije kubwagura. Yifuzaga ko amajyepfo amureka, umwana w'umwami akazashaka undi mugore. Yohereje y'intumwa ngo bagirane amasezerano y'amahoro, ubwami bw'amajyepfo burinangira. Dylan yabonye ko byanze nawe yitegura kubarwanya ndetse akigarurira ubwami bwaho naho akahayobora. Nuko byagenze, intambara yarakomeje, amajyaruguru aranesha, amajyepfo aramuyoboka. Guhera ubwo Dylan yatangiye kuyobora ibihugu byose, cyaba icy'amajyaruguru, amajyepfo n'uburasirazuba. Yabaye umwami mwiza, ayobora mu mahoro, abaturage ntibongera kwicwa n'inzara. Yashishikarizaga abantu kubana mu mahoro kugira ngo babashe guhahirana neza, uwabuze ibishyimbo bihabwe, uwabuze amasaka bibuko. Yabagira inama yo kwira imyaka yabo mu gihe cy'izuba, babikoze batangira kweza no mu gihe imvura itaguye. We na Gloria bari umwami n'umwamikazi koko. Uretse kuba bari bayoboye ibyo bihugu, no mu miryango ikundana bya nyabyo bari abambere. Bibukiranyaga iminsi ya kera, amarira akamanuka ku matama yabo. Bose nta n'umwe wari uzi ko azaba umwami cyangwa umwamikazi. Icyo Dylan yari azi ni uko bazabana kandi bari babanye. Amakuru ya Nzoka Dylan yishe ataraba umwami niyo yakwirakwiye mu bwami bwe bwose, dore ko abantu bayibonaga bayibwiraga abandi, iva mu gace kamwe ikimukira mu kandi ariko ihabirumye umuntu agapfa, bamenye ko ari we wayishe yarananiranye, barushaho kumukunda bati nta wundi mwami twari dukeneye. Abari inshuti ze bose yabahaye imisozi bayibera abatware, nabo bayiyobora neza. Nta muturage utaruzi uburyo Dylan yabayemo umwami. Bari babizi ko urukundo yakunze Gloria ari rwo rwatumye aba umwami, kuko yamurwaniriye bikarangira arwanye n'abami b'ibihugu akabatsinda. Ndagushimiye, ntuzacikwe n'inkuru y'ubutaha.